Kandi ni umukobwa mwiza uzi no guseka. Oya se kandi. Hari ibintu. Ariko ese uwo mukobwa wamurekuye cyangwa muri abasheri? Nizere ko mumeze neza, mwe mudahwema gukurikirana ibiganiro tubageza umunsi ku wundi. Njye nk'ibisanzwe muri kumva kuri mikoro ni Dani again. Muri kamera mfite umusore n'abakobwa n'umukobwa. So gusa rero ndi kubona afite n'ibyishimo. Ok, tugiye guhera ku musore yibwira abaduteze amatwi n'abadukurikiye. Umusore yitwa Ndera. Ya, thank you. Amazina ni Yego. Hirwa Bertin. Bertin, amakuru? Ah, amakuru ni meza. Urugendo rwagenze neza ra rwo kuza mu mahitamo gukora filimi amahitamo? Yeah, so urugendo rwagenze neza. Nubwo nyine hari ibintu. Ariko ese uwo mukobwa wamurekuye cyangwa muri abasheri? So tugira ngo rero n'umukobwa abanza twibwire kugira dukomeze ikiganiro cyacu. Okay, thanks. Nitwa Norma. Eh? Norma. Umukinnyi wa Mungu Medi. Nuruma? Norma. Yego. Yego. So reka nihere kuri Bertin kuko niwe nagiye mbona amahitamo cyane. Bertin, amahitamo series ni filimi nziza cyangwa ntabwo ari nziza? Ya. Eh? Ni filime nziza. Yaba muri sosiyete ndetse no mu Banyarwanda muri rusange. Yego. Bertin, mu mahitamo series ni iki ubona kirimo gitandukanye no mu zindi filimi twagiye tubona hanze, kuko zirahari nyinshi? Ya, innovation rero iri mu mahitamo series, kuko hari ibintu byinshi usanga biri mu yandi mafilimi menshi agiye atandukanye bitarimo, ariko aha ngaha mu mahitamo series harimo udushya twinshi cyane, haba mu bakinnyi, haba no mu bikorwa bigenda biba muri filime hagati. Yego, rasa ku ntego kugira ngo abantu badukurikiye bavuga ati tugiye kureba filime mu mahitamo, hari ikintu bagiye kurebamo koko cya nyacyo. Ya, mahitamo series twavuga ko harimo message, harimo imikino yigisha, ifite ubutumwa ushaka kugeza ku Banyarwanda. Nuko twabivuga muri make. So ni iki usaba Abanyarwanda? Ya, icyo nasaba Abanyarwanda cyane cyane ni ugukanda subscribe, share and comment, bakadushyigikira. Uno mukobwa wese kandi ni umukobwa mwiza uzi no guseka. Oya se kandi. Wagira nawe ikintu usaba Abanyarwanda kugira ngo tube twanasoza? Okay, ikintu nabibutsa ni ukudukomeza bakadusharinga, bagakora like, subscribe zikaba ari iza mbere kugira ngo natwe dukomeze dutere imbere. Ari byiza nyine ko abantu bashinze igikorwa nk'Abanyarwanda nabo bakagikunda, bakadusharinga. Ni ibintu byiza cyane ko nyine aba bari gukomeza bateza imbere igihugu, ndetse n'abakirimo nyine ugasanga ntibafite courage zo gukomeza gukora, bakazana na innovation mu byinshi tugenda dukora mu bintu bitandukanye. Gusa hari imbaraga zabo nyine baduha, nizo natwe dukomeza gukora. Tutarasoza, ndagira ngo usuze umuntu umwe wumva wasuza muri kino kiganiro. Ndasuhuza inshuti wanjye witwa Queen ukinamo, nkasuhuza Bone, nkasuhuza na Brenda. Ni abantu bakina neza nyine muri filime, ukabona nyine birasa neza, ukabona nyine ikomeje no kugutera courage yo gukomeza gukina. Reka dusoze, Bertin. Ya.